Kuwa 21 mu kwezi kwa munani mu mwaka wa 2013 urukiko rwa gisirikare rwa Maryland muri leta zunze ubumwe za Amerika rwakatiye umusirikare muto w'umunyamerika igifungo cy'imyaka 35 nyuma yo kumara igihe kinini afunzwe ahatwe ibibazo mu iperereza. Bradley Manning yarashyize acibwa urubanza hari nyuma yo kumara imyaka 5 avugwa mu bitangazamakuru. Yahamwe n'icyaha cyo kumena amabanga y'igisirikare cya leta zunze ubumwe za Amerika nawe yarimo yabigambiriye. Iki cyaha leta zunze ubumwe za Amerika zakimuhamije hatarashira ukwezi nazo zishinzwe igisa nacyo kwinjira mu mabanga y'ibindi bihugu. Uwatanze aya makuru Edward Snowden nawe leta zunze ubumwe za Amerika zamuhigishije uruhindi igihe kinini ku buryo n'ubakiri mu buhungiro mu Burusiya. Bradley Manning yahamwe no gutanga impapuro z'amabanga za leta zunze ubumwe za Amerika zigera ku 70,000 akaziha urubuga mena amabanga rwa internet WikiLeaks. Mu myaka ya 2006 urubuga rwa WikiLeaks rwaramamaye ku isi kubera kumena amabanga y'ibihangange ku isi bitigeze bikekwa ko hari uzayamenya. Good evening. They're the secret files from the Iran. The internet platform WikiLeaks urubuga rwateye ubwoba ibihugu by'ibihangange byahoraga byikanga kuzasanga amabanga yabyo hanze. Ni urubuga rwa internet rwashinzwe n'umunya-Australia Julian Assange. Intiti mu ikoranabuhanga rya mudasobwa na internet cyane cyane mu kwiba amabanga yabikishijwe ikoranabuhanga. Uko urubuga rwamamaraga ku isi rumena amabanga y'abategetsi n'ubutegetsi, abaturage mu bihugu barigaragambyaga kuko bavumburaga amwe mu manyanga n'amabi y'abategetsi babo. Ibi bikongerera nyir'urubuga icyubahiro n'ikuzo no kumenyekana ku isi. Yatangije urubuga ari wenyine, gusa ibi ntiyabikoraga wenyine. Yafashwaga n'intiti mu itangazamakuru n'ikoranabuhanga zo mu bitangazamakuru bikomeye ku isi. Hari ikintu kinini cyahindutse mu butegetsi n'imitegekere ku isi kubera urubuga rwa WikiLeaks. Urubuga rwa internet rwishingiwe n'umuntu umwe rwakoze igisa n'impinduramatwara ku isi nzima. Uyu munsi WikiLeaks ntikibaho, nabwo biturutse ku kintu kitari kinini cyane. Ubuhanga nk'ubu buturukahe? Kuki ibihugu by'ibihangange ku isi byahindishijwe umushyitsi n'itsinda rito ry'abagabo biyemeje kumena amabanga badakoresha intwaro? Kuki WikiLeaks yagiye nk'ifu n'ihezi? Guhaye ikaze mu kiganiro Sobanukirwa. Ndi Ismael Mwanafunzi. Amashyara ahabwa umunya-Australia w'imyaka 44 y'amavuko yatumiwe mu kiganiro gica kuri imwe mu mateleviziyo yo mu Bwongereza. Baramuha icyubahiro kuko ari umunyabwenge kandi akaba igihangange kuko yakoze igikorwa kitoroshye cyo kumena amabanga y'ibihugu bitandukanye birimo n'ibihangange ku isi abinyujije ku rubuga rwa internet WikiLeaks. Julian Assange. Julian Assange yavutse mu 1971. Mu bwana bwe yize ku bigo by'amashuri 37 aza kuyacikiriza ageze muri kaminuza ya Melbourne muri Australia. Yigaga mu butabire gusa agakunda cyane ikoranabuhanga no gucukumbura ibihishwe mu ikoranabuhanga. Mu 1996 yakurikiranywe n'inkiko yiganye umukino uba muri telefone ngendanwa akora wa pirate. Yabaye umujura wa mbere w'inyandiko zibikishije ikoranabuhanga muri Australia kandi akaba wa mbere mu ntiti za mudasobwa na internet cyangwa se aba hackers. Ntiyigeze yigitangazamakuru gusa yinjiye muri uyu mwuga kubera ubuhanga yari afite mu ikoranabuhanga. Turi mu 2006. Julian Assange yatekereje uburyo bwo gushyira hanze ibibera mu butegetsi butandukanye bisanzwe bihishe akoresheje ubumenyi yari afite mu gucukumbura mu ikoranabuhanga. Yitabaje indi ntiti muri ibi bintu, Umudage Daniel Domscheit-Berg. Batekereje uburyo bajya bahabwa amakuru n'abavuye imihanda yose ariko bigakorwa mu buryo nabo ubwabo batamenya uwabahaye amakuru. Je pensais que cela pouvait être une... Nge natekerezaga ko bishobora kuba ari ibintu byiza. Byari igikorwa cyo kumenyesha abaturage ibibera mu isi bo batamenya. Ntibyari ibikorwa bya politike gusa. Byari ibikorwa byo gufasha abantu kuba b'ingirakamaro. De donner aux gens la possibilité de devenir meilleurs.
rubuga rugitangira mu 2006 rwabanje gutana mu mitwe na banki imwe ikomeye ikorera mu Busuwisi yitwa Bayer. Bank Bayer bayinjiriye mu bubiko bw'amabanga bacukumbura hari amanyanga hose bayashyira hanze. Banki yagiye mu nkiko, WikiLeaks iratsinda. Abantu batangira kumenya uru rubuga. Aha, urubuga rwari rucyubakiye ku bantu babiri gusa, Julian Assange na Daniel Domscheit-Berg. Bose bari bahuriye ku buhanga mu ikoranabuhanga. Aha, abahanga mu itangazamakuru na politike bahise batangira kwita kuri uru rubuga byagaragaraga ko ruzakora ibitarigeze gukorwa. Uru rubuga kandi rwamenyekanishijwe na video imwe rwashyize hanze bitakekwaga ko yajya hanze kuko bitakekwaga ko haba hari undi muntu uzi kwibaho usibye nyiri kuyifata. Oh yeah. That's a weapon. Yeah. Hotel 26. Let me know when you gather. Won't you? Light them all up. Come on, fire. Hey, Roger. Ni Baghdad muri Iraq mu mwaka wa 2003 mu ntambara ikomeye yo gukura ku butegetsi Saddam Hussein no kumwaka intwaro za kirimbuzi yari afite nk'uko abanyamerika babimushinjaga. Mu masaha ya mu gitondo indege ya gisirikare y'abanyamerika yaje igendagenda mu kirere cya Baghdad hagenzurwa niba nta bashobora guhungabanya umutekano w'abanyamerika. Hasi aho hari umunyamakuru w'ibiro ntaramakuru by'abongereza Reuters yari kumwe n'umurinzi we witwaje intwaro. Abari mu ndege bakibabona ntibitaye ku byo gushishoza, babazanije hagati yabo bakoresheje radio yo mu ndege niba barasa. Batangiye kurasa koko. Mu gihe bakekaga ko abo barasaga bapfuye, barekeye aho kurasa, nyamara umwe muri bo yari akiri mu mwuka. Ako kanya hanyuze ikamyoneti irimo umubyeyi ujyanye abana ku ishuri. Ageze aho ahasanga abagabo b'intere, agira impuhwe n'abana be bajya kubatabara. Bakijya kubashyira mu modoka, ya ndege y'abanyamerika yaragarutse nabi barasa urufaya. Come on, fire. Hey, Roger. Yari amashusho ateye ubwoba n'agahinda, kikaba ikimwaro kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. WikiLeaks ikimara gutangaza iyi video n'inyandiko ziyisobanura, bane mu basirikare barenga 22 b'abanyamerika bari muri kiriya gitero icyo gihe barwaye ihungabana. Abasirikare bari muri Amerika bakwiriye imihanda ya New York bafite ibyapa byamagana intambara ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Iraq. Julian Assange yavuze ko yari amashusho yahawe n'umusirikare wa Amerika atashakaga kuvuga izina. Yavugaga ko ibi byose yabikoraga ngo arinde ubuzima bw'abamuhaga amakuru. Pour protéger mes sources, je ne peux pas dire quand ni où j'ai vu ce Mu document. kurinda abamuhaga amakuru sinashoboraga kuvuga umuntu igihe naho yampereye amakuru. Buri rwego rubaho rugira ibikorwa by'ibanga binyuranyije n'amategeko. Iyo ushaka kumenya ibyo bikorwa bikomeye bikorwa n'inzego zikomeye, ubishaka amakuru kandi adashobora gutangazwa n'izo nzego. Il faut chercher les informations que l'institution ne veut pas diffuser. Ba nyir'urubuga bumvaga batewe ishema ryinshi no kuba bafite video nk'iyi igaragaza uburangare no guhubuka kw'igisirikare cya Amerika muri Iraq. Julian Assange yafashije cyane abanyamakuru batandukanye bakomeye ku isi. Yabahaye amakuru ashyushye yahoraga ku ipaji ibanza mu bitangazamakuru byabo. Igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyari mu mujinya n'urujijo rwinshi. Bibazaga iyo video yanyuze ngo igere kuri WikiLeaks hanyuma isakane mu bitangazamakuru. Nta gitekerezo na kimwe bari babifiteho. Mu kigo cya gisirikare cy'abanyamerika muri Iraq cyitwa Hammer, ahabaga umusirikare witwa Bradley Manning, umusore muto wari umusesenguzi w'ubutasi muri Amerika. Yinjiye mu gisirikare asa n'uhunze itotezwa yakorerwaga n'umuryango we kuko yari umutinganyi. Muri iki kigo cya Hammer, Manning yari ashinzwe kugenzura no gusesengura amakuru yazanywe n'urwego rw'ubutasi mu gisirikare cya Amerika muri Iraq. Manning yababazwaga cyane n'ibikorwa mbabaza mubiri byakorerwaga imfungwa z'abanya-Iraq bikorwa n'abanyamerika. Byatumye yiyemeza kumenya ibihumbi by'amabanga y'igisirikare cya Amerika.
Manning ntiyari kuzapfa afashwe iyo ataza kuganira kuri interinete n'uwitwa Adrian Lamo wari uhanganye cyane na Julian Assange mu bujura bw'amabanga yo kuri interinete. Manning yaganiraga nawe yiyise Brother SS87. Manning ntiyigeze ashyiramo ubwenge bwinshi. Yamubwiye ko hari ibihumbi by'inyandiko z'igisirikare cy'Amerika yahaye Assange. Adrian biramurya kuko yangaga cyane Assange, bigakubitiraho no kuba yaramutanze amabanga akomeye cyane. Aha Manning yikozeho cyane kuko yamenye ibanga ryashoboraga no kumucisha umutwe. Byongeye yabibwiye umuntu utarashoboraga kumubamo. Adrian Lamo, umusore uvuga humbaguza agatekereza umwanya munini imbere yo kuvuga, unemera ko yahemukiye cyane Manning akamuvamo, ariko ngo nta kundi yari kubigenza. J'ai commencé à m'inquiéter quand il m'a révélé qu'il natangiye guhangayika no kugira ubwoba bwinshi igihe Manning yambwiraga ko yahaye WikiLeaks inyandiko 250 z'amabanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Navuganaga kenshi n'abasirikare ba Amerika bari muri Iraq kandi batishimiraga ibyo Amerika yakoraga muri Iraq, ariko nta numwe muri bo wari warigeze ambwira ibanga nk'iri. Mais aucun d'entre eux ne m'a jamais communiqué des informations pouvant mettre en péril des vies humaines. Manning yaganiriye na Adrian yisanzuye ku buryo yasaga n'ubwira inshuti magara. Mu kiganiro bagiranaga, Manning yaragize ati, aya mabanga natanze abategetsi ba Amerika niba yabona bazarwara umutima. Ati Hillary Clinton wazimanika nabibona kuri televiziyo. Yibwiraga ko nta nkurikizi. Adrian we yabwiraga Manning ko nubwo ari umunyamakuru ariko ngo ni n'umupadiri. Yamusabye kumubwira yisanzuye, maze Manning nawe yivayo. Bidateye kabiri, Adrian Lamo yahamagaye ku biro bishinzwe ubutasi muri California maze ababwira ibyakozwe n'umusirikare wabo. Navuganye n'impuguke z'abatasi bo muri California maze bahangayikishwa n'ibyo Manning yari yarakoze. Barambwiye ngo nintegereze nzareba. Attendre. Manning yakomeje kujya aganira na Adrian Lamo kuri chat, ariko nyuma y'igihe gito aburirwa irengero. Abahanga mu gukora inkuru zicukumbuye bavuga ko ikintu kibi kibaho muri uyu mwuga ari ukubona uwaguhaye amakuru yafashwe. Gufatwa kwa Manning kwateje uguterana amagambo hagati ya Julian Assange na Daniel Domscheit-Berg wari waramaze kuba umuvugizi wa WikiLeaks. Uyu yashakaga ko baba bahagaritse ibyo gusohora inyandiko bahawe na Manning bakabanza kumutabara. Assange we ntiyari yitaye ku gufatwa kwa Manning. Yishakiraga ko amabanga akomeza kumeneka, ikuzo rye rikiyongera. À mon avis, il aurait fallu arrêter la publication et voir comment nous pouvions aider ce type. Ku giti cyanjye numvaga twahagarika gusohora izo nyandiko, ahubwo tugashaka uko twafasha uwo musore. Ntabwo twari dukwiye gukomeza gusohora inyandiko zimwitirirwa mu rwego rwo kudakomeza kumushyira mu bibazo. Manning yari mu mazi abira, ariko bikanaba ibihe bikomeye kuri WikiLeaks. Ubwumvikane buke bwari bwayitashyemo. Ibitangazamakuru bikomeye ku isi byari byatangiye kuvuga havuye amabanga yamenyekanye ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Assange atangira gutekereza ko bitakiri ngombwa ko inyandiko z'amabanga bari basigaranye zasohoka ku izina rya WikiLeaks gusa. Yavuze ko ari byiza gushaka ibinyamakuru bifite amazina aremereye ku isi maze hakabaho ubufatanye mu gutangaza izi nyandiko. Iki gitekerezo cyasanze abayobozi b'ibinyamakuru bikomeye ku isi nabo batangiye gutekereza uko babonana na Assange, kuko yaratangiye kugurisha kubarusha no kuvugwa kubarusha. Assange yatekerezaga gukorana na The Guardian, ikinyamakuru gikomeye mu Bwongereza, Der Spiegel, ikinyamakuru cy'igihangange mu Budage, na New York Times yo muri Amerika. Mu kwezi kwa kane mu 2010, i Londres ku cyicaro cya The Guardian muri etaje ya kane mu cyumba kimwe cy'inama gicungiye umutekano bikomeye, George Mascolo, umuyobozi w'ishami ry'amakuru mu kinyamakuru Der Spiegel, Bill Keller wa New York Times na Alan Rusbridger wa The Guardian bari mu nama ikomeye cyane na Julian Assange.
bigaga ku buryo bwo kumena amabanga bifatanije. Ibinyamakuru 4 bikorera mu mpande zose z'isi kandi mu ndimi zitandukanye. Batangiriye kugucukumbura no gusesengura amakuru bari bafite. Byari ibizingo by'inyandiko zuzuyemo indimi z'igisirikare bagombaga kubonera ibisobanuro bya nyabyo. Hari 93,000 by'inyandiko z'amaraporo yagiye ava mu gisirikare cya Amerika i Kabul ajya Washington yanditse mu kiri mutapfa kumva. Bari abahanga cyane. Muri bose nta wari warigeze aba mu gisirikare cya Amerika. Babonye inkuru nyinshi ziteye ubwoba n'agahinda ku bikorwa by'ingabo za Amerika muri Iraq na Afghanistan. Bavumbuye uburyo bwinshi abanyamerika bicagamo abasivili muri ibi bihugu. Bavumbuye ko igisirikare cya Amerika muri Iraq cyari gifite unité yitwa ya 373 yari ishinzwe kwica abasivili baketsweho kuba abatalibani. Gukekwa hapana kubabo. Bavumbuye amazina ibihumbi y'abantu. Bavumbuye ko abanyamerika bakekaga umwanzi mu gace runaka byabaga byemewe kwica abasivili bahegereye. Muri iki gihe nta wari ugitekereza kuri Bradley Manning watanze aya makuru yose. Aha yari yaramaze koherezwa muri gereza y'abamarine muri Virginia. Julian Assange we ntiyari yarigeze anavugana na Manning n'umunsi umwe. Niba Manning yaratanze aya makuru, aba banyabwenge bose niwe wari urimo kubakoresha ibi. Manning yashoboraga kuba umwanzi cyangwa intwari y'aya mateka. Haje kuvuka ikibazo gikomeye muri izi mpuguke mu itangazamakuru na Julian Assange nyiri WikiLeaks. Kugira ibyo bahindura mu makuru babonaga. Muri izi nyandiko hari ahabaga hagaragara amazina y'abantu batanze amakuru ku buryo aramutse agiye hanze bacibwa imitwe. Ikintu abayobozi b'ibi binyamakuru batashakaga ko kibaho, mu gihe Assange we yashakaga ko byose bijya hanze. David Ley, umunyamakuru w'inkuru zicukumbuye muri The Guardian, yavuze kuri uku kumvikana guke. Julian et WikiLeaks avaient une vision différente de la nôtre. Leur intention... Julian na WikiLeaks ntibabonaga ibintu kimwe natwe. Bityo bashakaga kwari ugushyira byose hanze ntacyo basize inyuma. Julian yatubwiraga ko muri WikiLeaks ari uko bakora. Twe tukamubwira ko tudashobora kubikora. Tous les rapports sans rien éditer. Nous avons répondu, Julian, vous ne pouvez pas faire ça. Nous ne voulons pas que vous fassiez ça. Hatangiye kuza ubwumvikane buke hagati y'abanyabwenge, abayobozi ba The Guardian, Der Spiegel na New York Times. Hatangiye kuza kumvikana guke hagati y'abanyabwenge. Abayobozi ba The Guardian, Der Spiegel na New York Times bashinja Julian Assange kuba nubwo ari umunyabwenge kandi akagaragara nk'umumarayika, ariko ngo yari afite ubugome bukomeye. David Ley wa The Guardian: Nous sommes tous allés dîner un soir dans un restaurant très connu, le Moreau. Umunsi umwe twese twagiye gusangira muri restaurant imwe iri Londres. Turi ku meza tubwira Julian ko tugomba gukemura iki kibazo cy'abaduha amakuru, kuko igihe tuzavuga amazina yabo bashobora kuzagira ibibazo kuko bashoboraga kwicwa. Julian yaduhaye igisubizo cyakanze buri wese. Yatubwiye ko bari yari abantu bagurishijwe na Amerika kandi bagomba kwicwa. Ce sont des informateurs à la solde des Américains. Ils méritent de mourir. They deserve to die. Aba bashakaga gukurikiza amahame y'itangazamakuru ry'umwuga mu gihe Julian Assange atabikozwaga. Yavangaga umwuga n'amarangamutima n'urwango yari afitiye abanyamerika. Aba banyamakuru bavugaga ko nibaramuka basohoye amazina y'ababahaye amakuru usibye no kwicwa, nabo ubwabo bashoboraga gushinjwa na Amerika gufasha iterabwoba. Bemeranijwe gusohora inyandiko bakuyemo izigera ku 17,000 zashoboraga kubata mu kagozi, ariko bikorwa Assange agiseta ibirenge. Gusa zigisohoka nyuma y'amasaha 48 isi yose yaririmbye WikiLeaks. Yavuzwe kurusha umuririmbyi ukomeye mu njyana ya rock and roll. Abategetsi b'Amerika bahekenya amenyo. Bose babyumva, Barack Obama yavuze ko ahangayitse. Mpangayikishijwe cyane n'aya makuru y'ibanga yagiye hanze. Mu gahinda kenshi isi yose yaririmbaga iyicwa ry'abasivili muri Iraq. Hari ikinyamakuru cyo mu Bwongereza cyitwa The Times cyacukumbuye muri izi nyandiko kibonamo amazina y'abantu bari batanze aya makuru, uburyo butari bwemeranijweho n'itsinda ryacukumbuye aya makuru. Julian Assange yayongereyemo mu ibanga. Hari abaturage n'abategetsi b'Amerika
bahise bavuga ko WikiLeaks ifite amaraso ku biganza byayo. Bwana Lindsey Graham wahoze muri Sena ya Carolina y'Amajyepfo we yafataga ibi nk'intambara ikomeye. Isi iri mu ntambara ikomeye. No mu ntambara ya kabiri y'isi ibintu nk'ibi ntibyagombaga gushyirwa hanze. Abantu basohoye izi nyandiko bafite amaraso ku biganza. Mu bigaragara aba ntibari bubahirije gahunda bari bihaye yo kudatangaza byose. Bose bashinje Julian Assange wari umuyobozi wabo. Daniel Domscheit-Berg wari umuvugizi wa WikiLeaks yanenze ibi cyane, avuga ko iba ari ugutangaza amakuru bagamije kwerekana ko bakaze gusa. Hari bamwe mu bahoze ari abasirikare muri Amerika nabo banenze ibyakozwe na WikiLeaks n'ibinyamakuru bafatanije. Uyu yitwa Christopher Hebben warwanye muri Iraq na Afghanistan. Julian Assange n'itsinda rye ry'abanyabwenge buke batagira ikinyabupfura batekereje ko nibatangaza biriya bazaba batanze umusanzu ku mahoro y'isi. Ni igitekerezo gitandukanye cyane n'ukuri. C'est une idée totalement fausse. Ibi bitutsi byose ntacyo byari bibwiye Assange wari umaze kuba ikirangirire ku isi. Buri wese yifuzaga kumubona. Inzego z'ubutasi za Amerika nazo zifuzaga kumubona, atari kugira ngo zifotozanye nawe, ahubwo zashakaga kumufata. Abo bari bafatanije batari bakivuga rumwe bari baramaze kumirwa. Assange yahise yirukana uwasaga naho amwungirije, Daniel Domscheit-Berg wari waranenze imikorere ye. Yashatse no kwirukana New York Times muri aferi. Abandi barakomakoma arabireka. Yari asigaye yishimisha bihagije. Umunsi umwe yari muri Sweden mu nzu y'urubyiniro yagiye guceza. Aza kureshya abagore babiri b'abanyaswedekazi. Bemeranya kuryamana ariko hakoreshejwe agakingirizo. Turi mu kwa munani mu 2010. Nyuma aba bagore baje gushinja Julian gukuramo agakingirizo igihe yari aryamanye nabo ku buriri bumwe. Igipolisi muri Sweden kiramufunga. Nyuma yo kudahamwa n'icyaha, Assange yavuye muri Sweden avuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri inyuma y'ibi byose, ikintu atumvikanagaho nabo bari barafatanije mu gushinga WikiLeaks. Gusa benshi bemeraga Assange bemeye ibye kurusha ibya bagenzi be. Assange agisubira mu Bwongereza yahamaze amezi 4 ahita afatwa n'ubucamanza bw'Ubwongereza bwamurekuye yatanze 282 by'amayero, banamwambika kuma karanga hari hose. WikiLeaks yari imaze gucika intege. Julian Assange yahawe ubuhungiro n'igihugu cya Equateur muri ambasade yacyo i Londres. Yatinyaga koherezwa muri Amerika aho yashoboraga kubabazwa kubera kumena amabanga y'igihugu cy'igihangange. WikiLeaks yaje kuyihindura ishyaka kugira ngo arinyuremo yiyamamariza kujya muri Sena ya Australia. Birangira abonye amajwi 0.66%. Daniel Domscheit-Berg wakimara kuva muri WikiLeaks yatangiye gahunda yo kwigisha abana mu mashuri uburyo bwo gukoresha ikoranabuhanga hirindwa kwibwa amabanga ndetse nuko wakwiba amabanga, hacking. Julian Assange we yagumye mu buhungiro muri ambasade ya Equateur i Londres ndetse no muri uku kwezi kwa 11 ubucamanza muri Sweden bwanze gukuraho impapuro zimusabira gutabwa muri yombi. Abamusuye bavuga ko aba mu kumba kari ibiro karimo mudasobwa, igitanda, ubwogero n'agakoni gato. Mu kwezi kwa 9 mu 2013 ubwo urukiko rwa gisirikare rwa Maryland rwakatiraga Bradley Manning igifungo cy'imyaka 35, Assange yavuze ko uwo musore arenganye. Kugeza ubu WikiLeaks yamenaga amabanga yagiye nk'ifuni iheze. Amahanga ariruhutsa. Nubwo nta rundi rubuga nkuru rurajya hagaragara, imanza n'amagambo avuga kwiba amabanga y'abandi zihora mu bitangazamakuru. Nsoreje ikiganiro sobanukirwa cy'uyu munsi. Mbashimiye kuba mwemeye ko tubana. Tuganira ku ngingo zitandukanye z'ubuzima buri wa gatandatu saa 7 z'amanywa kuri Isango Star.